Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana abane namwe, mbifurije icyumweru cyiza cy'umugisha ku buzima bwanyu, ni ukuri mbasaba umugisha ku Mana, wowe ubana natwe kuri Dufite Imana TV, wowe ni ukuri ukora comment, ukandika muri comment, ukatubwira ibikenewe, wowe usharinga ijambo ry'Imana, wowe wamaze gukora subscribe, Imana iguhe umugisha, ndetse nawe utarayikora ubashe kuyikora kugira ngo ubashe gukurikirana ijambo ry'Imana. Ni ukuri ndabakunda cyane kandi ni ukuri ndabibona cyane, ntabwo muhwema kubana nanjye, ni ukuri pe mbasabiye umugisha ku Mana. Ndabasuhuje rero mu izina rya Yesu Kristo aho muherereye, wowe mudukurikirana muri mu Rwanda, Imana ibahe umugisha, abari muri Canada, Imana ibahe umugisha, abari muri Australia, Imana ibahe umugisha, mwebwe mubana natwe muri Amerika, Imana ibahe umugisha, muri South Africa, muri Gabon, Imana ibahe umugisha, abari muri Nigeria, inshuti zacu mwese aho muherereye, Imana ibahe umugisha, kandi mukomeze mugubwe neza, mugire icyumweru cyiza cy'umugisha ku buzima bwanyu. Reka dushime Imana. Mana mu izina rya Yesu, ndagushimiye kubw'imbaraga zawe, ndagushimiye kubw'ubutware bwawe, ndagushimiye ko ukora kandi udakora nk'uko abana b'abantu bakora, ndagushimiye ko uvuga uko abana b'abantu batavuga. Haleluya! Ndagushimiye iyo ugiye gukora ko utagisha umuntu inama, ahubwo ukora nk'Imana. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Reka Mana ugirire neza buri wese, reka Mana utange agakiza kuzuye, reka Mana uhembure abantu bawe. Muri iyi minsi abantu bararushye, muri iyi minsi abantu barananiwe, ariko wongere ubadudubirize amazi y'isoko ku buzima bwabo, bongere batohe, bongere banezerwe, bongere bishime, bongere bagarure ubuzima. Mu izina rya Yesu Kristo turatesha agaciro imbaraga zose z'umwijima ku buzima bwabo, imbaraga zabarwanya turazitesha agaciro, turahamagara imbaraga na Mwuka Wera kugira ngo abe ku buzima bwabo. Haleluya! Reka Mana ubabere igisubizo, aho batakubonaga bakubone, aho batabonaga igisubizo batangire bakibone. Haleluya! Ubutabazi bwihuse bube ku buzima bwabo, ubutabazi bwihuse bube kuri uyu mumama, ubutabazi bwihuse bube kuri uyu mugabo, ubutabazi bwihuse bube kuri uyu mukobwa, ubutabazi bwihuse bube kuri uyu musore. Haleluya! Niwe gisubizo, niwe murengezi, niwe mutabazi, niwe byiringiro byacu. Turagushimiye Mana, urakoze mu izina rya Yesu Kristo, amen. Hari ijambo dusanga muri Matayo ibice ni 20, 29, haravuga ngo bakiva i Yeriko abantu benshi baramukurikira, impumyi ebyiri zari zicaye iruhande rw'inzira, zumvise yuko Yesu ahanyura, zirataka cyane ziti: Mwami, Mwami Dawidi, tubabarire. Abantu barazicyaha ngo zihore, ariko zirushaho gutaka ziti: Mwami, mwene Dawidi, tubabarire. Yesu arahagarara, arazihamagara, arazibaza ati: murashaka ko mbagirira nte? Ziramusubiza ziti: Mwami, amaso yacu ahumuke. Yesu azigirira imbabazi, akora ku maso yazo, uwo mwanya zirahumuka, baramukurikira. Amen. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Yesu yari kuva i Yeriko, ariho agenda, yagendaga akora imirimo n'ibitangaza, yagendaga akiza uburwayi, yagendaga akiza impumyi, ariko ngo hari impumyi zari zicaye iruhande rw'inzira zitegereje igitangaza cy'Imana, zitegereje ko hari umuntu wazikoraho, hari umuntu wazifungurira, hari umuntu waziha ibyo kurya. Imana ishimwe. Ariko reka nkubwire, iyo igihe kitaragera nta kintu wakora ngo bikunde, iyo igihe kitaragera ntabwo wacuruza ngo bikunde, iyo igihe kitaragera ntacyo wakora ngo gikunde. Haleluya! Ariko iyo igihe cyageze ibintu byose birasobanuka. Izi mpumyi reka mbabwire, nubwo zari zicaye impande y'inzira ntabwo zireba. Imana ishimwe. Hari Ibyo zitari kureba, haleluya, hari ibyo zitari kubona. Imana ishimwe. Umaze igihe kinini wicaye ahantu, hari ibyo utari kubona, hari ibyo ukeneye ariko ntubibone. Imana ishimwe. Ariko nkuzaniye ubuhanuzi buvuga ngo hari Uwiteka Imana ya Isiraheli igukozeho, ugiye kureba. Nureba hari ibyo urakenera, nureba hari ibyo urashaka. Imana ishimwe. Ngo izi mpumyi zari zicaye iruhande rw'inzira, zitegereje igitangaza cy'Imana, zitegereje uwabagirira neza, haleluya, zitegereje uwabafungurira, haleluya. Mwibuke ko izi mpumyi zitareba. Imana ishimwe. Ariko ijambo ry'Imana riratubwiye ngo Yesu akihanyura, ngo izi mpumyi ngo zirataka cyane, ziravuga ngo: "Mwami, Mwami, mwene Dawidi, tugirire imbabazi, dukize." Imana ishimwe. Ngo Yesu ngo azibonye, ngo azigirire impuhwe. Reka nkubwire, uyu munsi Uwiteka, haleluya, akugirire impuhwe. Uyu munsi Uwiteka akurebe neza. Uyu munsi Uwiteka yongere akugirire impuhwe zayo, haleluya. Ngo azibonye, ngo azigirire impuhwe, aravuga ngo: "Murashaka ko mbagirira nte?" Haleluya. Mama, urashaka ko Yesu akugirira ate? Wa mukobwa, urashaka ko Yesu akugirira ate? Bivuge. Wa muhungu, Yesu urashaka akugirira ate? Ngo haleluya, ngo Yesu ngo arazibaza ati: "Murashaka ko mbagirira nte?" Impumyi ngo ziravuga ngo: "Turashaka guhumuka. Tumaze igihe twicaye ahantu, hari ibyo tutareba, hari ibyo tutabona, ariko igihe kirageze ngo ibyo utabonaga ugiye kubibona, ibyo utabonaga ugiye kubyakira, kuko urahumutse, kuko Uwiteka agukoze ku maso." Ngo izi mpumyi Yesu azikoraho, zirareba, haleluya. Yesu ngo abagirire imbabazi. Imana ikugirire imbabazi mama, Imana ikugirire imbabazi papa, Imana ikugirire imbabazi wa mukobwa we, Imana ikugirire imbabazi wa musore we, haleluya. Ngo azigirire imbabazi, ngo arangiza ngo azikoraho, ngo zirahumuka, haleluya. Imana ishimwe. Bongera kubona imirimo n'ibitangaza, haleluya. Umaze igihe kinini wicaye ahantu, ariko Uwiteka akugirira impuhwe. Nakugirira impuhwe urabona akazi, nakugirira impuhwe, nakugirira imbabazi urabona ibyo utabonaga. Haleluya. Hari ibyari byihishe, Uwiteka nabihishure kuko akugiriye imbabazi. Imana ishimwe. Ngo arangije ngo abagirire imbabazi, ngo abakoraho, ngo barahumuka. Imana ishimwe. Imana ikugiriye neza, haleluya, haleluya. Ngo abagirire imbabazi, akora ku maso yabo, uwo mwanya ngo zirahumuka, baramukurikira, haleluya. Ngo bajyana na Yesu kuko yarabakoreye imirimo n'ibitangaza. Imana ikugiriye impuhwe mu izina rya Yesu, amen.